Aho ubushakashatsi bwanjye burangiriye, ndemeza ntashidikanya ko muri Kigali biragoye kubona umukunzi w'umukobwa igihe utari wamenya kubeshya. Mbere y'uko ntangira, reka mbanze nshimire abantu bakoze subscribe kuri channel yanjye, abasharinze video zanjye, abava kuri video bakanze like, abandika muri comment ibitekerezo byabo, ni iby'ingenzi rwose, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nawe niba uri mushya ugeze kuri channel, ndagusaba kubikora, ndagusaba gukanda subscribe, ugasharinga video yanjye, ukandika muri comment igitekerezo cyawe cyangwa se inama watugira, hanyuma ukarayikinga niba wakunze iyi video. N'abatindi, reka dutangire. Ku rugero rwa 75% ku ruhare rw'abagore, ndemeza ntashidikanya ko batagikunda abasore cyangwa se abagabo bavugisha ukuri, ahubwo basigaye bakunda abasore cyangwa se abagabo babeshya. Abasore bazi kubeshya, abagabo bazi kubeshya, abo ni bo abagore basigaye bikundira. Bityo biragoye kubona umugore utazi kubeshya uvugisha ukuri. Birasaba kwiga kubeshya kugira ngo ubone umugore muri uru Rwanda dutuyemo. Ni ukuvuga ngo niba wari uri stand by ku magambo ukoresha cyangwa se mu bikorwa byawe, ndagusaba kuba ubihagaritse, hanyuma ukagerageza aka kantu, nawe ukiga kubeshya, hanyuma ukareba ukuntu abakobwa cyangwa se abamama bakwiruka inyuma. Mboneraho no gusubiza abantu bavuga uti abasore banze gushaka cyangwa se abagabo banze gushaka, none abakobwa babuze abagabo. Ntabwo abasore banze gushaka, ahubwo babuze abakobwa bakeneye ukuri kwabo. Abasore babuze abakobwa bakunda ukuri, kuko abenshi bahari bakunda ibinyoma, bakunda abasore bababeshya bati nzakujyana aha n'aha, ndagukunda, mu by'ukuri nzakugurira indege, nzakujyana i Buraya, nzakukorera iki, ngukunda uri we wenyine gusa. Ibyo byose bakabikora bababeshya, naho kumbe bifitiye abandi ku ruhande. Waba uvugisha ukuri rero udashoboye kubeshya utugambo tungana gutyo, bikarangira umukobwa akwanze, bityo bigatuma utinda gushaka. Icya kabiri gituma abasore cyangwa se abagabo dutinda gushaka, mu by'ukuri sinzi niba ari njye gusa ubibona, gusa njye icyo mbona cyo ni uko hanze igitsina gore cyakataje mu buraya cyangwa se mu busambanyi. Ni ukuvuga ngo mu myaka y'ahashize umusore yafataga inka cyangwa se agafata imirima ye akajya gukwa umukobwa. Icyo kigero cyo kumukwa umukobwa cyabaga kiri nko guhera ku 500,000 kuzamura. Ariko ubu ngubu urimo gukwa umukobwa uhereye ku mamiliyoni, uhereye kuri miliyoni kuzamura. Bivuze ngo ubu ngubu amafaranga yo gukwa cyangwa se agaciro ko gukwa umukobwa kariyongereye. Kandi noneho icyababaje abagabo ni uko bavuga ngo impamvu amafaranga yiyongereye, ngo mbere baduhaga abakobwa badafite uburambe mu kazi, ngo none ubu ngubu basigaye baduha abakobwa bafite uburambe mu kazi, niyo mpamvu inkwano yiyongereye. Uburambe ni ubuhe bavuga? Uburambe bavuga ni ukuvuga ko mbere baduhaga abakobwa bakiri amasugi. Niyo mpamvu ngo baducaga inkwano nkeya. None ubu ngubu abakobwa bataye ubusugi, basambanye n'abagabo benshi, bivuze ngo ubu ngubu nibwo bafite uburambe, niyo mpamvu inkwano yuriye. Ese koko muragira ngo tubigenze bite ko muvuga ngo abasore cyangwa abagabo ngo banze gushaka abakobwa? Ntabwo ari uko twanze gushaka, kandi nanone iki kintu ngiye kubabwira mukikure mu mitwe yanyu. Mukunda kuvuga ko abasore babuze ahubwo abakobwa ari bo benshi. Mu by'ukuri aho muribeshya, ubyara umukobwa n'ubundi birangira abyaye n'umuhungu. Impamvu dutinda gushaka ni uko muba mumeze nk'aho mutugurisha telefone nshyashya, kandi murimo kutugurisha telefone zishaje zashizemo. Mu by'ukuri mugerageze muhisheho, mugira ko mutwikiraho, hanyuma murebe ko ibintu bitazasubira ku murongo. Niba uri mushya kanda subscribe, usharinge iyi video, ukande like, hanyuma wandike muri comment igitekerezo cyawe cyangwa se inama watugira. Turabategereje, murakoze, Imana ibahe umugisha. Bye bye.